urupfu ruba ruri hafi y'umuntu kandi ikintu kintu kibabaje nuko nabonye buri muntu apfa rimwe nta muntu ndumva apfuye ngo yongere agende amari muri sitati yongere agaruke umuntu apfa rimwe ntabwo zihera ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo inshuti zacu inshuti za Fulgence Mutabaruka cyangwa se inshuti za BOPC TV nshimiye Imana kuba dufashe umwanya kugira ngo tongere tuganire ijambo ry'Imana Imana umwijuru rebaho umugisha n'ubundi turabashimiye bamaze gukora subscribe kuri channel cyangwa se abatwereka ubutumwa bwacu kumukurikira twa dusa nkaho twari tumaze iminsi dukora ibiganiro cyane najyaga ngenda nkahura n'abantu bati nyamuneka ko utari gukora ibiganiro iki n'ibiki ariko ntabwo ariko twagize intege nkeya kuko tubifatanya n'akazi rimwe na rimwe hari igihe umwanya ubura ariko dufashe umwanya nk'uyu nguyu kugira ngo niho tuganire ijambo ry'Imana kandi turabashimiye mwese aho muri abari mu gihugu cy'u Rwanda abatumva bari hirya hatandukanye cyangwa se batureba Imana ibahe umugisha mu nyimere dusenga Imana Imana ikomeye Imana ifite imbaraga n'ubutwari n'ubushobozi ndagushimiye kugira neza kwawe kwinshi mushimiye kuduhaye umwanya nk'uyu byo tuganire nubwo kugaye butwumva twemeye tukubere umuyoboro uvuga n'imitima ubwoko bwawe kuzina icyo dukeneye urakoze ubikore kwibahisha mu izina rya Yesu amen dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Esteri ibice 14:14 aravuga ngo kuko ni bicecekera rwose kuko ni bicecekera rwose muri iki gihe nta kizabuza Yuda gutabarwa biturutse ku bandi ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka ahari aho icyakwimitse ngo umwami kazi ni ukugira ngo ugire icyo ukora mu gihe gisa n'iki amen reka nsubiremo nuko n'icicikira rwose muri iki gihe nta kizabuza kudagutabarwa abakorerwa biturutse ku bandi ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka ahari aho icyakwimitse ngo umwami kazi ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa n'iki dusoreze mu rwandiko Paulo yandikiye Tito igice cya mbere n'umurongo wa 5 avuga ngo icyatumye ngusiga ikirete ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye kandi ngo ushyire abakuru b'itorero mu midugudu yose nuko nagutegetse reka dusubiremo icyatumye ngusiga ikirete ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye kandi ngo ushyire abakuru b'itorero mu midugudu yose nk'uko nagutegetse amen ndashaka ko tuganira ijambo ry'Imana hari insanganyamatsiko ivuga ngo kumenya icyo Imana yagusigarije ntekereza uko biri kose hari ibintu byinshi ushobora kuba waraciyemo byinshi bitandukanye byahize ubuzima bwawe ushobora kuba waraciye mu mpfu zitandukanye arizo wabonyeri zutabonye kandi wibutse neza yuko kuba ukiriho ugihumeka buriya hari Imana agiye kurinda ibintu byinshi byari byasamye ubuzima bwawe akenshi ntabwo Satani yifuza ko umuntu abaho niyo mpamvu mwagiye mubona abantu benshi bapfa tukibakunze agapfa tukimukeneye rimwe na rimwe abantu tukareba uti uyu muntu yari agikenewe agifite umumaro cyane cyane ko uburyo ntagenda kimwe umuntu aba adakenewe ariko mu by'ukuri ukabona umuntu yatashye cyangwa se ukubona abanyeyi bavuga ngo umuntu yasinziriye abandi bakavuga ngo umuntu yapfuye nuko bajya bavuga biterwa n'imvugo aravuga ngo yasinziriye abandi bakavuga bati yitabye Imana abandi bakavuga bati yaruhutse nuko nyine ariko mu by'ukuri icyo nshatse kuvuga nuko hamwe n'Imana kurinda umuntu cyangwa se kuba ugihumeka n'ibyo Imana iba yagizemo uruhare kuko Imana igukoze ku maso ukareba ibintu byinshi biba bikwasamiye ukareba impfu nyinshi ziba zikwiteze ziba ari nyinshi kandi burya ntibabwira n'ahantu hose umuntu ari urupfu ruba ruri hafi uri mu nzira urupfu ruba ruri hafi twese twumva umuntu uri mu nzira ukumva umuntu yatsitaye tukumvamo neza neza yatsitaye kubita hasi ubwonko bunyeganyega tukumva umuntu yagiye muri koma umuntu aba ari mu nzira agenda ukumva umuntu akoze agisida hari umuntu rero uherutse kurya ibiryo ari umuceri usa nk'aho yo gukuntu biba birarangiye
njye mbona imana iturinda mu buryo bukomeye ntekereza nk'abantu benshi bankurikiye mu bantu n'amashanyarazi mu bamuzi urimo amashanyarazi reka mbereke mutuye mujya kure amashanyarazi ni ikintu kiziranwa n'amazi ku buryo bukomeye ariko uwo duriye twigwa mu mashanyarazi dukorana nayo tuyirwamo umunsi ku wundi byose imana ikabiturinda reka mbabwire ikintu gikomeye abantu bakunda kugenda mu mujyi wenda nta kandi naje gutekereza ejo bundi nakaba naje gutekereza ejo bundi mbona ibyo twiza dukatakata muri uyu muhanda dukatakata muri uyu muhanda muri iyo modoka byose na moto n'amagare na moto n'amagare ukabona imana yakuri inzu uratashye yandi magambo nshatse kuvuga nshatse gukwereka neza yuko urupfu ruba ruri hafi y'umuntu kandi ikindi kintu kibabaje ni uko nabonye buri muntu apfa rimwe nta muntu ndumva apfuye ngo yongere agende amare muri sitati yongere agaruke umuntu apfa rimwe burya umuntu apfa rimwe niyo mpamvu tugomba gukora cyane kuko umuntu apfa rimwe ibyo utakoze neza ntabwo ufite amahirwe yo kugaruka ngo ubikore hari igihe ugenda ukaganira n'umuntu akubwira ati ngewe akakwereka ibyo agambiriye kuzakora ejo akakwereka ibyo agambiriye kuzakora imana byiza hari igihe ugaragara nk'upagana akubwira ati ngewe ibyo nshyize nzaba nkizwa akakwereka uburyo ariko ntabwo azi iminsi ashigaje wenda mvuze byinshi ariko nagira ngo mvuge ikintu kimwe gusa nshaka ko tuganiraho mu ijambo navuze ngo kumenya icyo imana yagusigarije cyangwa se imana yagusigarije kugira ngo ube umumaro mu gihe cyawe dusoma ijambo ry'imana niryo Pawulo yandikiye Tito aramubwira ngo cyatumye musigaze ikirete ni ukugira ngo utunganye ibintu byasigaye bidatunganye kandi tuhuze n'ijambo twasomye muri Esiteri ibice bitatu mirongo cumi na kane naho Moridekayi yamubwira ati nubwo uri ibwami ukaba urimo urarya ukaba urimo uranywa uri umwamikazi uratuje avuga ngo ahari cyatumye uri umwamikazi ni ukugira ngo ugire icyo ukora mu gihe nk'iki ngiki ntabwo ari ukugira ngo ugende wicare gusa ahubwo ni ukugira ngo ugende umumara avuga ngo rero ni wicare cyane ntacyo kizaba wowe utabaye kuko ubutabazi burahari ariko wowe nabi inzu ya so muzarimbuka avuga ngo ahari cyatumye uri umwamikazi ahari cyatumye wari umuyuda uri umuyuda ariko waje warabaye umwamikazi mu gihe kitari cyane uri impunzi uri umugurano ariko akurikiza amahirwe imana ikaba ishyize kuri iyo ntebe y'ubwamikazi hari ikintu imana yabikoreye hari ikintu imana yabikoreye ntabwo byapfuye kubaho hari ikintu cyatumye imana igufatira kwicaza ahantu niba ucecekera ukaceceka abayuda bazatabarwa ariko wowe nawe zose muzagirwa n'urubanza aha ni ijambo imana ashyize ku mutima nagira ngo nawe hano ndimo nanasoza utekereze ubuzima ubayeho buri imana kuba nakurinze muri za mpfu nyinshi cyane ku imana nakurinze gereza ku imana nakurinze inzu ya gisida ikakurinda abarozi ikakurinda abagome ikakurinda abadayimoni ikakurinda imwe nyinshi zitandukanye ukaba ukiri humeka fata imyaka umaze ni myinshi ahari umaze myinshi ibyo waciye uboresheje amaso byahereye ubuzima bwawe byari byinshi ndetse nawe usize amaso inyuma byari bihari ariko imana guhagaze birakurinda rero icyatumye imana igusigaza ntabwo ari ukugira ngo ube gutyo gusa hari ideni yifitiye hari ikintu ugomba gukora icyo imana yagusigarije nk'uko paul yabwiye tito ngo hari icyatumye yaguze uriya utunganye ibyatsi n'ibidatunganye ni amagambo hari ibidatunganye hirya yawe aho utuye hari ibidatunganye umuryango wawe hari ibidatunganye mu kazi kawe kandi wibutse neza yuko iminsi yo gukora kwawe n'iminsi uri uhumeka ntabwo uzi buri minsi ngahe mbibutse neza yuko akenshi tubasha kumenya iminsi tumaze ndetse wafata kayikiratisi ukamenya iminsi n'amasaha n'amasegonda umaze wabibara ariko imana byinshi ibanga rimwe rikomeye ntawe umenya ngo nsigaje imyaka itatu imbere ako kantu wakwirukaga mbere magambo gukora neza ni uyu munsi gufasha bene wanyu ni uyu munsi gukora n'umurimo w'imana neza ni uyu munsi gukiranuka ni uyu munsi haruriya gufasha abakene ni uyu munsi guhagarara umurimo w'imana neza ni uyu munsi kuko uyu munsi wiriwe ariko ejo hari ntuzirwa kandi abantu benshi akenshi dufana imigambi dufana imigambi abantu bapfana imigambi y'iterambere bapfana imigambi ibyo bifuza kuko ibyo bifuza kugeraho byinshi byiza ariko iyo urupfu rukomanze rupeturaje ntabwo rubwira utari ko uretse gatoya nawe mfite akazi nendera kuzamura uretse gatoya uba ugiye yaba urako cyane tu urako rwigereza ntirwigereza rupfa kuba ruje rwakurembuje gusa rupfa kuba ruje rwakurembuje rupfa kuba ruje rwakurembuje niyo mpamvu abanyarwanda bari bavuga ngo ariko ni umugari gasembeye hakaba bagiye babaha ijambo ni umugani
Ako cyatuma imana kugira uburiwe icyatuma imana guhakaza abantu abashomeri icyatuma imana guhe byo kurya abandi baburara icyatuma imana kwambika abandi bambaye ubusa icyatuma imana guhamazu abandi babuze nayo ukodesha ibyumweru bibiri icyatuma imana guhamazu ukodesha abandi bari muri priyave icyatuma imana guhakaza karambye abandi babuze n'ikiraka icyatuma imana ibyo kurya abandi bari kuburara iwani murya mugasigaza ni kugira ngo ugire icyo ukora mu gihe nk'iki ngiki niba wari ugibuka ko hari umuntu uburaye niba wambaye ugibuka ko hari uwambaye ubusa niba ufite amafaranga ugibuka ko hari ugifite igiceri cya tanu niba uri mu nzu yawe ibyumba bitatu cyangwa ibyumba bitandatu n'ibyumba bitatu cyangwa niba uri muri shambo y'itiyiti yawe menya yuko hari umuntu uraye ku rubaraza burya imana izakubaza ibyo utakoze mushobozi wari ufite imana izakubaza ibyo utakoze mushobozi wari ufite nyari magambo kora uko ufite mushobozi ubwo ufite icyatuma imana igusigaza icyatumye imana ikugira uburiwe ni ukugira ngo ujye umumaro mu gihe nk'iki ngiki ndagushimira imana igira neza kubw'amagambo tuganira ubwoko bwawe reka mbere gatayisobanukirwe amenye icyatumye usigaza kuko igihe cyo gukora ni igihe gito ntabwo ari kinini kandi wese azamurika ibyo yakoze kuri wa munsi dutegereje twese mushoboze gukosora ibyo yishe kandi mukare mushoboze mu izina rya Yesu Kristo amen imana ihumisha ndabakunda kuri shene yanjye niba ukunda ubutumwa bwacu cyangwa se ubutumwa butambutsa kora subscribe nibyo bidutera agategerega bidutera agatege ushyiremo na comment nabyo ni byiza kandi ushaka kuvugana natwe ntuzashyizire aho ngaho imana duhane umugisha ndabakunda mugire amahoro.